mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ibitangazamakuru bimwe bitandukanye biri kugenda bimenya iby'aya makuru, biri gukomeza kugaruka ku makuru y'uyu mwana w'umusore w'imyaka 24 bitewe n'ibintu byaje kuza kuba byamubaho. N'umusore witwa Ishimwe Ramadhan, atuye mu murenge wa Bugarama mu karere ka Rusizi, akagari ni Nyange, umudugudu ni Nyange, ariko yibanaga yabaga muri ghetto aho bita muri Nyabyondo, niho uyu musore yabaga. Ngira ngo izina rya Randy Rodi ryiwe na naribonye uburyo nyine bavugaga bati nuko nguko byaje kuza kwa byagenda, yabaga kwa kana kadonko, details zose zirahari uburyo uyu musore yaje kuza kuba yagenda. Uyu musore Ramadhan w'imyaka 24 yapfuye yiyahuye, ariko icyamuteye kwiyahura nicyo kintu ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bari gukomeza kugarukaho, bavuga batese koko buriya ibintu bimeze gutya byatera umuntu kwiyahura. Gusa nyine ntekereza ko nk'uko abantu basanzwe bivuga bati buryo umuntu agiye kwiyahura hari amajwi nyine amuzamo akumva nta kindi kintu amaze mu buzima, ariko nyine ngo yamaze kwishyira mu mugozi ngo umugozi uriho uramunigagura nyine kugira ngo apfe, ngo nibwo ngo atekereza ubwonko ngo bukagaruka bukavuga ngo ariko ibi bintu koko ni ukubera iki nabikoze bimeze gutya. Murabizi umuntu njya numva abakristo bavuga ngo iyo umuntu ngo yapfuye yiyahuye rwose ngo nijuru ngo abari ubucukubiri, ariko ntabwo mbizi, ariko niko abantu bakunze kubivuga. Biravugwa ko aya mahano yabaye ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatanu 2024, aho uyu musore utuye mu murenge wa Bugarama mu karere ka Rusizi yapfuye yigishe cyangwa se yiyahuye. Uyu musore ngo yagize gutya akundana n'umukobwa, amazina yiwe nayabonye ngo yitwa Brandine Mpararo. Hanyuma mu gukundana uyu musore ajya no kumwerekana kwa papa we, ngira ngo yaje kuza kuba yishyira mu ibaruwa, ndibuze kuza kuba nakugezaho ibaruwa igaragaza uburyo mu by'ukuri uyu musore ajya kwiyahura. Yasize ndabona iri kuri registre. Mw'abantu mwe birababaje, mw'abantu mwe birababaje. Uyu musore arangije mu gukundana n'uyu mwana w'umukobwa, bakundana ariko bimwe by'abakobwa anariho mw'abantu mwe, niba uri umukobwa ukaba udakunda umuntu it is better ko umubwira ngo, cyangwa se ukirinda ko umuntu akwimariramo ukamukwepa, cyangwa se niba ubona ufite umuntu uwo muntu udashobora kumureka it is better ko rwose uvuga uti burya mfite umuntu, bitaragira kure ngo uvuge ngo ngomba kubakunda ari batatu, ngo nkunda kubakunda ari ngo ngomba kubakunda ari batanu, ngo ngomba kubakunda ari babiri. Bakobwa mu bavana beza, mu abantu beza, mu beroyo nk'abantu umwe, bigeze kukigera aho abantu bari kuvuga ngo kuba uyu musore yarafashe serious like agafata nyine abagore nk'abantu ngo bari serious ngo niryo kosa rya mbere yakoze rimugejeje ku rupfu. Ibintu nk'ibi ngibi biri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga, mw'abantu umwe yego abumwe agatukisha bose, ariko niba ukunda umuntu mukunde, niba ubona utazamukunda ureke ngo abanza kwimariremo, bimubwire hakiri karagisaba urukundo, uvuge ngo burya rwose mfite umuntu. Ibyo birahagije buri muntu wese abazabu. Uyu mukobwa akundana na Ramadhan, na Ishimwe Ramadhan amubeshye ngo yari yifitiye ngo undi mu musore ngo wibera ngo za Kigali, hanyuma akavuga atese ati Rusizi se niyo nzasazira, ati rero tereka reka sinshobora gukundana nawe, ntabwo bishobora kuvamo, ahubwo gahunda ni umusore wibereye i Kigali nanjye nkava muri Rusizi nkajya gutura i Kigali. Uyu mukobwa akunda Ramadhan muri ubu buryo bwo kumubeshya, azi ko afite undi, yemera ko ajya no kumwereka kwa papa we. Ibaze umusore uravuga ngo
aho ibintu bigeze ndumva nshaka kukwerekana mu muryango. Uyu musore afata uyu mwana w'umukobwa arangije amujyana kwa papa we kumwerekana nk'umukunzi biri mu ibaruwa. Arangije amaze kumwerekana, nyuma y'ibyo byose nibwo uyu musore yaje kuza kuba uyu mukobwa yamubwira ko yifitiye undi musore akunda uba i Kigali. Nk'abantu mwe, uyu musore nyuma y'ibi byose ngira ngo nabonye asa nkaho yagiye aca mu nkundo zigiye zitandukanye, donc zigiye zitandukanye ntizagiye zimuhira. We avuga ko ibi bintu abirambiwe guhora mu mwanda, akabona ko ubuzima asigaje ari ubwo gufa nta kundi. Abantu bapfa kubera urukundo rwose. Ibi bintu birahari, byagiye binaba no mu mateka y'isi. Umuntu yakwanga ukavuga ute se ibi bintu mukukora, hari ikindi kintu maze ku isi cye gupfa? Uyu musore iyi baruwa yagize ati, ese kuki urukundo ari urusobe rw'ibintu buri gihe bidasobanutse? Ati, kuri njyewe kuki ibyo ndukuramo ntabyo mbona, ibyo ndukeneramo ntabyo mbona? Ese kuki mborana amahirwe mabi, ubuzima bwisubiramo sinkibushoboye kubwakira no kububamo? Ati, ngiye kwiyahura wenda nabona amahoro asesuye, kuko mu nkundo siho habonerwa amahoro, kuba wanyanga bingana gupfa. Arangije yandika izina ry'uyu mwana w'umukobwa Blandine Pararo. Arangije ati, umunsi tuva kwa data wishimiye ko twagiyeyo, nishimiye ko twagiyeyo. Mu by'ukuri ngira ngo iyo nibaruwa yaje kuza kuba yasuza muri ubu buryo, ati umunsi tuva kwa data nishimiye ko twagiyeyo, ariko uburyo mu by'ukuri uje kuza kwa wanyanga by'aka kageni Blandine narakwimariyemo, n'abantu mwe birababaje cyane. Nabonye amafoto y'umukobwa mukagira Imana cyane, ubuzima ni urusobe ko birarenze mw'abantu mwe. Ibintu byaje kuza kuba byaba kuri Ishimwe Ramadhani w'imyaka 24 wahariye mu karere ka Rusizi imbuga nkoranyambaga. Abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru, abantu benshi barizwa cyane n'ibintu byaje kuza kuba byaba kuri uyu musore. Nabonye hari abantu bari gusharinga amafoto y'umukobwa nk'uko nabivuze, bakavuga bati, koko buriya byari bikwiriye umusore mwiza nk'uyu nguyu byari bikwiriye ko agenda muri ubu buryo, ariko nyine yamajwi yandi nyine ubwo iyo byabaye. Donc murabizi abantu basobanura ko nguko umuntu apanga kwiyahura uko bigenda step by step buryo, donc atangira kubona ibintu, ariko nyine abari satani nyine yaje mu bitekerezo, yaje mu muntu nyine ikamwumvisha ko merutse kumva umuntu n'ubundi byabayeho. We yarafite umugabo, bagiye gusenga arangije asigara mu rugo akabwira naze gutari kuza gusenga ngo ndazamuka. Donc nyine satani agushyiramo intekerezo n'amayeri nyine ku rwego nyine nawe utabyumva, akagushyiramo ibintu ukumva ko ubuzima nta kintu na buke bikumariye. Nawe byibaza abantu nibyo abantu bari kugaruka bavuga bati, se ko abakobwa benshi bari bahari, ko inzira y'umusore kugira ngo abone umuntu babana ko ibigoranye cyane, kuburya kubona umuntu ufite gahunda, umuntu mwiza biba bigoranye cyane. Byibura ntiyari kwihangana kabicamo nk'uko yaciye mu bindi, kanzwe ko agaragaza ko yaciye mu buzima bw'abakobwa nubwo bitagiye bimuhira. Ariko se iyi niyo level yo ku myaka 24 yari igeze, akumva ari yanza kumva agomba kwiyambura ubuzima kubera ko mu nkundo yagiye abihirwa cyangwa se nyine bitagiye bimuhira. Donc wumve ko nibyo abantu bari gukomeza kugaruka bavuga bati mu by'ukuri birababaje cyane. Abandi bakavuga bati mu by'ukuri niba ufite umuntu ari inshuti yawe, uyu musore byashoboka ko yari afite inshuti, benshi bavuga bati mu by'ukuri niba ufite inshuti ujye ukunda kumenya ubuzima abayemo
niba umuntu yamubabaje mube hafi. Ni kimwe n'ababyeyi bari kuvuga bati mu by'ukuri n'ababyeyi bagakwiriye kumenya ubuzima bw'abana babo bari gucamo, haba abana b'abakobwa, haba abana b'abahungu, donc bakamenya buri kimwe kiri kubabaho mu rwego rwo kwirinda. Donc uko kwiyahura kumeze gutya, uko kwiheba mu buzima bukomeze gutya, nyamaze umwana nta na kimwe yigeze aburana umubyeyi. Urumva n'agahinda gakomeye cyane uyu musore yateye ababyeyi, n'agahinda gakomeye cyane abantu benshi bari kumenya iby'aya makuru bari kugenda bagira, bitewe mu by'ukuri n'igikorwa navuga ngo uyu musore mu by'ukuri kibi uyu musore yaje kuza kuba yagenda muri aya mahitamo mabi ameze gutya yaje kuza kuba yafata. Reka nsoreza aha iruhuko ridashira kuri Ishimwe Ramadhan. Reka twizere ko tuzongera kumubona mu gitondo cya kabiri cyo kuzuka. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu. Reka dukomeze tubane mu zindi nkuru.